Twige Ikinyarwanda. Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima. Ntiwajijuka utazi gusoma. Iki ni ikiganiro Twige Ikinyarwanda kigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza. Gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somo Menye, ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some. Abana biga mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza ndabasuhuje. Mbahaye ikaze muri gahunda ya Twiga Ikinyarwanda kuri radio. Muri kumwe na mwarimu wanyu Fideli. Nizere ko abantu bakuru cyangwa abavandimwe banyu babari hafi kugira ngo babafashe. Murasabwa gutega amatwi mwitonze amabwiriza mbaha kugira ngo mubashe kwiga neza. Muriteguye ni byiza cyane. Abana, mu isomo duheruka kwiga twasomeye hamwe umwandiko witwa Kamikazi na ngabo. None se ninde watwibutse icy'umwandiko Kamikazi na ngabo watwigishije? Ngaho bwira umuntu mukuru muri kumwe isomo twakuye mu mwandiko Kamikazi na ngabo. Murakoze cyane. Rimwe mu masomo twakuye mu mwandiko Kamikazi na ngabo ni isomo ryo kubana neza na bagenzi banjye no kubahana tugakorera hamwe nta ntonganya no gusagarirana. Nizere ko mwari mukibuka uyu mwandiko Kamikazi na ngabo. Niba hari uwari warawibagiwe, uyu mwandiko wavugaga abana babiri Kamikazi na ngabo bigaga mu mwaka wa gatatu bahoranaga intonganya kandi bagashotorana. Umunsi umwe ababyeyi babo barabicaza barabahanura, maze Kamikazi na ngabo bafata umwanzuro wo kwisubiraho batangira gukorera hamwe. Mushobora kandi kongera gusoma uyu mwandiko mu gitabo cyanyu ku rupapuro rw'191. Abana, ese muribuka igihe mwababariwe cyangwa mwababariye wabakoshereje? Ndatekereza ko mwumvise ko kubabarira no kubabarirwa igihe twakosheje ari byiza, sibyo? Ubu noneho uyu munsi tugiye gusoma inkuru nshya. Mu gihe abantu bakuru cyangwa abavandimwe banyu bari hafi bashobora kubafasha. Murasabwa gutega amatwi mwitonze amabwiriza ndajya mbaha. Mbere y'uko dutangira, reba ko ufite ikayi cyangwa urupapuro n'ikaramu hafi yawe. Wowe ubifite ni byiza cyane. Ntuve iruhande rwa radio dukomeze twige. Wowe utabifite kandi guhaye akanya gato ko kujya kubishaka. Iyi ndirimbo ngiye kubashyiriramo ntirangire mutaragaruka ngo twige, sibyo? Twige Ikinyarwanda. Babyeyi, inkuru tugiye gusomera abana muri iki kiganiro iboneka mu gitabo cy'umwarimu gikubiyemo inkuru zisomerwa abanyeshuri, kiri ku rubuga rwa rebu rwitwa e-learning.rebu.rw. Niba ubasha kugikuraho wakireba ukajya ku rupapuro rwa 28 n'urwa 29 tukajyana. Niba utabasha kugikuraho, nabwo ntugire ikibazo, urabasha gufasha umwana gukurikira isomo utagifite. Reka twumve aka karirimbo mu gihe mwitegura. Aka numa karite ku nkombe z'iki yaga gatera magi. Amagi ata numucya hari hachi. Abana muteza amatwi radio,
Nizere ko mwese mwamaze kubona amakayi n'amakaramu cyangwa impapuro. Ngaho buri wese nafata ikayi n'ikaramu bye. Muriteguye? Byiza cyane. Ngaho reka dutangire. Uyu munsi ndabasomera inkuru. Turiga kandi gukoresha amagambo mashya mu nteruro no gusubiza ibibazo byo kumva inkuru. Nkaba mbasaba rero gukurikira mwitonze inkuru nza kubasomera kugira ngo muze kubasha gusubiza ibibazo ku nkuru. Muriteguye? Abana, mukunda kumva inkuru? Ni byiza. Inkuru mbasomera uyu munsi yitwa Tuzirindire ubuzima. Munsi y'umutwe w'inkuru hari ishusho ngiye kubabwira uko nyibona kugira ngo bibafashe gutahura icyo inkuru iza kuvugaho. Genda habona umuntu witwaje amacumu, umuheto n'imyambi, amaze kuzirika imparage amaguru n'amaboko. Ndahabona kandi undi muntu ufite imbunda umeze nk'uri kumubuza kwica iyo mparage. Abana, none se mushingiye ku mutwe w'inkuru yacu Tuzirindire ubuzima n'igisobanuro cy'amashusho maze kubaha, murakeka ko ari iki inkuru iza kuvugaho? Byiza cyane. Nimuze kwibagirwa rero ibyo mwaketse inkuru iza kuvugaho kuko tuza kubigarukaho nyuma yo gusoma inkuru yacu. Ngaho mwitegure dutangire. Twige Ikinyarwanda. Abana, mbere yuko mbasomera inkuru, nimukurikire tubanze twiga amagambo biraza kubafasha kumva neza iyi nkuru. Ijambo rya mbere ni umushimusi. Reka nsubiremo umushimusi. Dusubiremo twese umushimusi. None se bana, muzi iki jambo umushimusi risobanura? Ijambo umushimusi risobanura umuntu utega inyamaswa akazica. Reka ndikoreshe mu nteruro, twamagana umushimusi uwo ari we wese. Abana, mushobora gukora indi nteruro irimo ijambo umushimusi? Ngaho nimuyikore, mwibwire umuntu mukuru muri kumwe. Murakoze cyane. Nimukurikire twige ijambo rya kabiri. Ijambo rya kabiri ni ibibwana. Reka nsubiremo ibibwana. Dusubiremo twese ibibwana. None sabana, muzi icyo ibibwana bisobanura? Ibibwana bisobanura ibyana by'inyamaswa zibwagura. Abana, mushobora gutanga ingero z'inyamaswa zibwagura? Ngaho zibwira umuntu muri kumwe. Murakoze cyane. Ngaho nimutega amatwi imbaho urugero rw'interuro irimo ijambo ibibwana. Imbwa yacu ifite ibibwana bitandatu. Abanyeshuri, mushobora gukora indi nteruro irimo ijambo ibibwana? Ngaho nimuyikore, muyibwire umuntu mukuru muri kumwe. Murakoze cyane. Abana, ngaho nimutega amatwi mbasomera inkuru. Tuzirindire ubuzima. Hafi ya pariki y'Akagera hatuye umugabo w'umushimusi witwa Semacwa. Abana, muribuka igisobanuro cy'ijambo umushimusi? Umushimusi bisobanura umuntu utega inyamaswa akazica. Ni ukuvuga ko Semacwa atega inyamaswa akazica. Ngaho reka dukomeze dusome. Buri munsi ajya gutega inyamaswa zo muri iyo pariki. Iyo ugeze iwe mu ruganiriro,
ubona aho yagiye amanika impuzi nyamaswa ku nkuta, yaba izikuze ndetse n'ibyana byazo. Kubera ko kizira kwica inyamaswa zo muri pariki, ababishinzwe bashyizeho abarinzi bahora bacunga uwahungabanya ubuzima bw'inyamaswa. Umunsi umwe, Semacwa yazindutse ajya guhiga, atega imitego myinshi mu ishyamba no mu nkengero za pariki aho inyamaswa zikunda kunyura. Ubwo yashakaga inyama z'inyamaswa cyangwa imuzazo. Amaze gutega imitego yagiye kwihisha, ajya hafi y'umwobo warimo ibibwana by'impyisi n'imbwebwe, ariko akomeza kugenzura imitego ye. Abana, muribuka ikijambo ibibwana risobanura? Ibibwana ni ibyana by'inyamaswa zibwagura. Ngaho nimutega amatwi dukomeze dusome. Hashize umwanya, imparage n'impara ziri kumwe n'ibyana byazo zinyuraho umuteguri zirisha. Imparage imwe ifatwa mu mutegura yinaganika, irataka cyane. Izindi nyamaswa zirahunga. Ubwo Semacwa yahise yihutira kujya kureba igifashwe mu mutego we. Urusaku rw'imparage zahungaga rwakanze utwana tw'impara n'impongo. Ibyana by'inyoni n'imishwi y'inkware byari hafi aho nabyo byagize ubwoba. Semacwa yegereye ya marage atangira kuyizirika amaguru n'amaboko kugira ngo ayice. Umurinzi wa pariki y'Akagera yumvise urusaku rw'inyamaswa aza kureba ikibaye. Yatunguwe no kubona imparage yashegeshwe n'umutego na Semacwa arimo kuyihambira. Umurinzi wa pariki aramutwama, amubwira ko atari byiza kwangiza ubuzima bw'inyamaswa, ko ahubwo agomba kuzirinda. Semacwa yaramwaye abura aho yerekeza, arekura ya mparage iragenda. Umurinzi amwambika amapingu aramujyana. Bari mu nzira bagenda, bahuye n'abana bavuye ku ishuri. Abo bana babaza umurinzi wa parike icyo uwo mugabo yakoze. Umurinzi arababwira ati, uyu mugabo mureba, namufasha agiye kwica inyamaswa, kandi n'icyaha gikomeye ndetse gihanirwa. Abo bana bahise bamubwira ko abarimu babo nabo bababwiye ko bagomba kubungabunga ubuzima bw'inyamaswa zo mu gasozi. Semacwa yahise asaba imbabazi yenda kurira. Abanyeshuri babonye agiye kurira kandi ari umuntu mukuru, bamutakambira ku murinzi wa pariki. Umurinzi yababwiye ko icyaha cye ntaho gitaniye no kwangiza ubuzima bw'igihugu. Ababwira ko amadovize inyamaswa zinjiza atuma igihugu gitera imbere. Bakomeje gutakamba, wa murinzi wa pariki amugirira impuhwe aramurekura arataha. Kuva ubwo Semacwa ntiyongeye guhiga inyamaswa. Turimo gukurikira isomo ry'Ikinyarwanda rigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa gatatu. Abana, noneho ngiye kubasomera inkuru ntahagarara. Mutega amatwi kugira ngo mubashe gusubiza ibibazo nza kubabaza inkuru irangiye. Tuzirindire ubuzima. Hafi ya pariki y'Akagera hatuye umugabo w'umushimusi witwa Semacwa. Buri munsi ajya gutega inyamaswa zo muri iyo pariki. Iyo ugeze iwe mu ruganiriro, ubonaho yagiye amanika impuzi inyamaswa ku nkuta, yaba izikuze ndetse n'ibyana byazo. Kubera ko kizira kwica inyamaswa zo muri pariki, ababishinzwe bashyizeho abarinzi bahora bacunga uwahungabanya ubuzima bw'inyamaswa. Umunsi umwe, Semacwa yazindutse ajya guhiga, atega imitego myinshi mu ishyamba no mu nkengero za pariki aho inyamaswa zikunda kunyura. Ubwo yashakaga inyama z'inyamaswa cyangwa imuzazo. Amaze gutega imitego yagiye kwihisha, ajya hafi y'umwobo warimo ibibwana by'impyisi n'imbwebwe, ariko akomeza kugenzura imitego ye. Hashize umwanya, imparage n'impara ziri kumwe n'ibyana byazo zinyuraho umuteguri zirisha. Imparage imwe ifatwa mu mutegura yinaganika, irataka cyane. Izindi nyamaswa zirahunga.
ubwo sema twahise yihutira kujya kureba igifashwe mu mutego we. Urusaku rw'imparage zahungaga rwakanze utwana tw'impara n'impongo. Ibyana by'inyoni n'imishwi y'inkware byari hafi aho nabyo byagize ubwoba. Semacwa yegereye ya marage atangira kwizirika amaguru n'amaboko kugira ngo ayice. Umurinzi wa pariki y'Akagera yumvise urusaku rw'inyamaswa aza kureba ikibaye. Yatunguwe no kubona imparage yashegeshwe n'umutego na Semacwa arimo kuyihambira. Umurinzi wa pariki aramutwama amubwira ko atari byiza kwangiza ubuzima bw'inyamaswa, ko ahubwo agomba kuzirinda. Semacwa yaramwaye aburaho yerekeza, arekura ya mparage iragenda. Umurinzi amwambika amapingu aramujyana. Bari mu nzira bagenda bahuye n'abana bavuye ku ishuri. Abo bana babaza umurinzi wa parike icyo uwo mugabo yakoze. Umurinzi arababwira ati, uyu mugabo mureba namufasha agiye kwica inyamaswa kandi n'icyaha gikomeye ndetse gihanirwa. Abo bana bahise bamubwira ko abarimu babo nabo bababwiye ko bagomba kubungabunga ubuzima bw'inyamaswa zo mu gasozi. Semacwa yahise asaba imbabazi yenda kurira. Abanyeshuri babonye agiye kurira kandi ari umuntu mukuru bamutakambira ku murinzi wa pariki. Umurinzi yababwiye ko icyaha cye ntaho gitaniye no kwangiza ubuzima bw'igihugu. Ababwira ko amadovize inyamaswa zinjiza atuma igihugu gitera imbere. Bakomeje gutakamba, wa murinzi wa pariki amugirira impuhwe aramurekura arataha. Kuva ubwo Semacwa ntiyongeye guhiga inyamaswa. Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima, ntiwajijuka utazi gusoma. Bana mubikunde mukiri bato, dusomere ku ishuri. Mume urubuga some. Abana, inkuru mbasomeye yabashimishije. Ese muribuka ibyo mwari mwatekereje inkuru iza kuvugaho mbere yuko dutangira gusoma? None se ibyo mwari mwatekereje mwasanze bihura n'ibyo twasomye mu nkuru? Reka turebe niba twumvise neza uko byagenze mu nkuru twasomye. Turasubiza ibibazo byo kumva inkuru. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo, Semacwa yakoraga uwuhe mwuga? Mutega amatwi nkibasubiriremo. Semacwa yakoraga uwuhe mwuga? Niba wibuka igisubizo, ngaho kibwira umuntu muri kumwe. Murakoze cyane. Igisubizo nyacyo ni Semacwa yakoraga umwuga w'ubuhigi. Mutega amatwi imbabazi ikibazo cya kabiri. Ni izihe nyamaswa zagize ubwoba? Reka nkisubiremo. Ni izihe nyamaswa zagize ubwoba? Bwira igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe. Murakoze cyane. Inyamaswa zagize ubwoba ni utwana tw'impara n'impongo ndetse n'ibyana by'inyoni n'imishwi y'inkware. Nimutege amatwi imbabazi ikibazo cya gatatu. Mu nkuru kwica inyamaswa byagereranyijwe n'ikihe cyaha? Reka nkisubiremo. Mu nkuru kwica inyamaswa byagereranyijwe n'ikihe cyaha? Ngaho bwira igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe.
kwica inyamaswa mu nkuru byagereranyijwe n'icyaha cyo kwangiza ubuzima bw'igihugu. Abana, ni irihe somo mwakuye mu nkuru twize uyu munsi? Mu nkuru twize uyu munsi twizemo ko inyamaswa zitagomba kwicwa na ba rushimusi, kuko ba mukerarugendo bazireba batanga amadovize atuma ubukungu bw'igihugu butera imbere. Dutega amatwi umukoro. Abana, ni ikihe gice cy'inkuru cyabashimishije? Nyuma y'isomo, uze gushushanya icyo gice cy'inkuru cyagushimishije. Ushobora kandi kwandika inkuru kuri icyo gice. Nubirangiza, ubyereke umuntu mubana mu rugo. Abana, byanshimishije cyane uyu munsi kubasomera inkuru Tuzirindire ubuzima. Mwabyishimiye namwe? Iyi nkuru mukomeze kuyibwira abo mubana mu rugo. Ndetse mubabwire n'iki twigisha. Mukomeze kandi musome izindi nkuru mu bitabo byanyu, musome n'ibindi bitabo mushobora kubona mu rugo iwanyu. Mushobora kandi gushushanya igice cy'inkuru cyabashimishije, hanyuma mubyereke umuntu mukuru mubana mu rugo. Ababyeyi namwe, turabakangurira gukomeza gushishikariza abana banyu kwitabira iki kiganiro no kubafasha mu gihe barimo kugikurikira. Turabashishikariza kuzakurikira andi masomo y'Ikinyarwanda kuri radiyo. Nimumfashe dushimire UNICEF batwemereye gukoresha uturirimbo twiza mwumvise muri iki kiganiro. Barakoze cyane. Mwakoze cyane kwigana natwe naho butaha. Babyeyi, iri somo ry'Ikinyarwanda abana bize uyu munsi mushobora kongera kurisanga ku rubuga ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda gishyiraho amasomo atandukanye rwitwa e-learning.reb.rw cyangwa kuri YouTube channel yitwa Reb e-learning no kuri YouTube channel yitwa USID somo menye. Twiga Ikinyarwanda. Iki cyari ikiganiro Twiga Ikinyarwanda gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USID somo menye ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USID. Izadufasha mu buzima. Mume urubuga some.